yamamara ku musozi Karumeli yafashe ububasha bw'abantu 400 ifata Eliya rumwe arabwira ngo genda umwe mwe muri 400 nta dini simpamagara umushumba wacu simpamagara diakoni simpamagara minisiteri simpamagara za komisiyo muze tuje ku musozi ufite ububasha garakare 400 oya mumurese 400 baraza yishuru muriro ngo bizamuzimana iyo hasi baracanye ashoborwa gusa icyo akora bamwemeye bose batizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana ntabwo mbabwiye ko mu biryo nanjye bamanuka nkurikira remberembe asengera umwe nanjye nje inyuma nitera ku wundi numva ndi kwazira naho ubwo nshyizeho amaboko atagira ububasha prisi utagira ububasha ukorana n'iyi hasi ugaterana aribo bari gukora kandi data bakagutumaho ngo sinshaka kugukoresha umeze utyo ahubwo nshaka gufata ububasha abanzi bawe bafite nkabuguha ukagendera hejuru kugira ngo Imana yamamare ni agakobwa kabaga kwana Banamani umugaba w'ingabo ariko Imana iragafatira akabwira ngo uyu munsi ndaguha ububasha uri hejuru y'ubwa sobuja na nyokobuja uramenye icyakiza sobuja nuko Imana yacu ibigize ite ibiramamare kugira ngo yamamare ni ikirema cyabaga ku irembo ry'urusenge abatagira ububasha bakagiha ibikeri kuko ntiwabura byose turisi utagira amavuta uzana ibikeri ariko haza abahungu Imana yahaye ububasha arababwira ngo uyu munsi ndamamara bakibwira ngo ifeza n'izahabu ntazo dufite ariko dufite ububasha batihaguruka kiratambuka Yesu aramamara abasha gufata ububasha akabwambura abanzi bawe akaba ari wowe wabuha bikamenyekana ko uyu munsi wateranye nzi uduhungu twihaye gukora tutagira ububasha ngo tugende inyuma ya Pawulo ngo abadayimoni ngo baratubwira ngo mwe turabazi nta bubasha mugira batagira ububasha bagakubita ingo hareba inzega akareguka mu gasarenda bari guhunga tayibo bahaye ububasha bwo gukandagira inzoka na zikoze dufite itorero yitwa igahungeri kugira ngo rikomere ni igisambo Imana yambuye ububasha abari twibuha yiba imashini idoda Imana ibwira umudamu yitwa Venansa umva uko mvuga ko utuye ntayo umumama aravuga ati umvuga umwuka mbi iri iwawe ku musozi wemuritse mumuritse ngo twinjire tuyisange umusozi urakizwa abantu baraza baravuga bati bafite Imana imenyaga n'icyo hariya
Haleluya. Amen. Yego haleluya. Amen. Ntabwo uzabwiriza umuntu uhagarara hano akavuga ngo nguko imicucu tumutse ariko atumuka ikirenge cyawe kitakigenda urimo ngo uyu muntu ntuzamubwira ngo akizwe yemere kuko afite ububasha bwo kuguhinarika ikirenge akakirebesha aho wavutse kitareba. Kristo agufiteho ububasha ntuzamurarika ngo azazicara hariya ari kuvuga ati turabonana nijo kandi koko abone uri kugenda. Yesu azamamara kazamamara uwakwigize uke iki cyatumye yamamara ku musozi Karumeli yafashe ububasha bw'abantu 400 ifata Eliya rumwe arabwira ngo genda umwe mwe muri 400 nta dini simpamagara umushumba wacu simpamagara diakoni simpamagara minisiteri simpamagara za komisiyo muze tuje ku musozi ufite ububasha garakare 400 oya mumuretse 400 baraza bashankaha arababwira ngo uyu munsi kugira ngo mumenye ububasha n'ubushobozi Imana yampaye ndarwanda njenyine. Amen. Uravuga ngo turahamagara na dirisha ati oya ndakombata njenyine. Haza haza ijana bafite imyuka mibi barema igiceri kikaza atari hamwe n'imbaga ibigori arabakusanya bose giro mwicane ngo abacana n'umuriro abacana n'umuriro uwaburazima uware Eliya uraka baba barahindukiye ngo mutatu someye Imana ya Eliya niyo Mana. Haleluya. Uracyakubitwa ugifite ubwo bubaka n'igihunyira kivuga ngo huhuhuka wa ntabwo ndaharara wujya wugiye ku dirisha bati Yesu yapanze kuguha ububasha ni mu bishobora kuvuge ngo amen.